umunsi ku munsi ntabwo ari ibintu byoroshye cyane, ntabwo ari ibintu byoroshye cyane. Icyiza ni uko iyo abantu bari bankarapti nk'ubu ibyitwa ngo ni efudereri, buriya efudereri yari ifite imbaraga zitagira ingano, imbaraga nyinshi cyane, aho yahereye iri ariri 94 ikaza kuba efudereri muri za 1978, buriya yari ifite imbaraga zikomeye cyane, nta nubwo yanganaga na rapiye mu mibare, kubera ko uko bageze Kongo bararikurutinze bagira abantu benshi cyane, bagira benshi, bari bafite burigedizi na burigedizi benshi cyane, ikivu cyose bari baragifashe bakora icyo bashaka. Ariko ubu ntiwababaza aho bari ngo bahakubwire oke arapi yagiye kuvayo, aradiyefu yagiye kuva muri Kongo, irishobora ko abisizeyo ntacyo bakora ku Rwanda, ntacyo bazahungabanya ku mutekano w'u Rwanda. Ariko naho iviriyeyo ubwabo kubera ideological bankrupts ya yindi n'ubundi yatumye bajya muri genocide, barirya ubwabo yabaje kuba ari FDLR imwe igeze aho ngaho icika mu bice bibiri, icika mu bice bibiri, kimwe kiyita Bakiga kigumana na Mudacumura n'uwitwa Ntahunguka Pacific, ikindi cy'uwitwa Rumbago irategeka kiyita Abanyenduka. Barabanje bamara imyaka ibiri muri Eastern Congo muri za Masisi barwana, buriya muri iyi myaka yose twe twarebaga filimu ya FDLR irwana hagati yayo, bararwana ngo ni Abakiga n'Abanyenduka. Bamwe bati mwadutangiye ubutegetsi, bati mwatanze ubutegetsi, mwadukuyeho muri kudeta murategeka ubezi zibakuraho, ni mwebwe mwazambije ibintu. N'abandi batuku bararwana muri Masisi, ukibaza uri butsinde icyo ari butware, uri butsinde muri Masisi aratwara iki? Aratwara Masisi, aratwara u Rwanda bikakuyobera. Ariko ubwo ni bankarapse ya ideoloji, ya ideoloji za divisionism, kuko ariyo ideoloji, hariya nta mututsi hariho kudividinga. Noneho nibyo navugaga nti ushatse ikigutandukanya hariho hose, niba ariyo mitekerezo yawe urahakibona. Urumva n'imyaka 25 basanze ko ikibatandukanya ari ubunyenduga n'ubukiga, idono icyo bivuze. So bamwe bati turagenda tujye mu majyepfo tuzaturuke za Nyungwe mu Burundi, abandi bati natwe turaguma mu majyaruguru tuzaturuka ahangaha. Ariko ntabwo bishoboka, ni ibintu bidashoboka, kubera ko icyo barwanira kiri totari rongo, ntabwo waba urwanira amacakubiri, urwanira genocide ideology ngo uzagire aho ugera, kandi aricyo n'ubundi cyatumye batsindwa. U Rwanda nk'igihugu n'ubundi cyabayeho kikiyubaka, ntikiremekanywe nk'ibindi bihugu byaremekanyijwe, gihuriye kuri culture imwe, language, values, ingabo zimwe z'abanyarwanda bose zihuriyeho, nicyo cyonyine cyafasha u Rwanda. Ikindi cyo kuzana amacakubiri ntaho cyajyana u Rwanda na gato, kandi nta wabyungukiramo, nta n'umwe, nta beneficiary n'umwe wabigiramo inyungu.